Ariko ga mfitega ibibazo byinshi cyane. Umukecuru agiye kwigendera, nanje ndasigaraga hano. Ubuse ubundi azogaruka njane nzomusangayo? Ubuse papa twaje kurebaga ko tutaramubona? Mana yanje mfasha. Ariko mana yanjye, kuki rwose njyewe ndabona papa ubyaraga, nanjye numva nifuzaga kumubona, ariko mana ndakwinginze kugira ngo umfashe ga. Nje nongere mpamagara uriya mugore, kandi ashobora kumufasha kubera mama ashobora kuba ashobora kugendaga vuba. Kanje ndamuhamagarira. Nawe aba ntashapeti. Alo? Alo? Habari zako? Habari za asubuhi. Nzuri zako. Liza, nari kwibagirwa nyene ko wambwiye ngo tuzaje turavuga Ikinyarwanda. Erega nyine mba ndimo kugira ngo ngufashe, none se si wambwiye ko papa wawe ari umunyarwanda, ari hano mu Rwanda, ugomba kumenya nyine Ikinyarwanda. Iyi kandi nyine ururimi nubwo umuntu yaba ataruzi, uko agenda nyine akomeza kurushaho kurukoresha, nyine nibwo arumenya neza. Ubwo nyine nanje nzokwigisha Igifaransa, Ikinyarwanda, nanjye ndabizi cyane. Nyine Igifaransa kiratinda kubera kirakomera. Mana we sha, twarize twiga mu Gifaransa, ariko pe mana we kirakomera. Ariko nyine uzanyigisha dukeya, ahubwo uzanyigisha Icyongereza. Mana we, nkunda kuvuga Icyongereza mana, nukinyigisha noneho nzaguhemba. Nzogerageza ndakwigice neza neza. Mbe ndu, mbega utomumbwiraga cya kibazo nagushikirije caje? Ni ukuri ndakomerewe cyane gawe. Harya wambwiye ngo iki? Ikibazo ni ukuri ushize wampaye kumva ntakibuka. Ngo ako anti ndabona kubariye ndi uzombe nyine umbicumbi icumbi ngo uzombe uncumbikira iwawe, bira mama wange yagiye kwigendera Tanzania. Case umva nyine iyo umuntu ashaje aba ashaje nyine. Umva ariko nyine nta kibazo kirimo, ariko uzareka nyine mbanze mbaze umugabo nyine muganirize. Nyuma nimara kumuganiriza nyine njye nzakubwira igisubizo, kandi ndabizi ntabwo azabyangirika. Ariko urumva ntabwo nahita nkora ikintu nk'icyo kirakomeye ntabanje kumuganiriza. Ngo anakumenye nyine mumenyane, urumva nyine bizasaba ko uzaza nyine anahari, ari nko muri weekend. Mana yanje, Imana izamfashe ga, Imana yokabyara abahungu n'abakobwa bose, izambabarire yinjirega mu mugabo wawe neza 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 mu mutima ga, imwereke neza neza ko mana yanje mfite ikibazo, narakwizeye cyane kandi nizera ko utozomba umbemukiraga. Urakoze ati reka nyine ndi ku gasiporo. Sawa. Harya ngo turi kuruma dushaka kunanura imibiri. Oh, Mana. Ariko ga Abanyarwanda neza neza ntabwo bagira gahunda ga. Uyu ni uyu mukobwa koko arandunguye ndagaza. Njyewe ndangije gukora siporo, cyo sinzi ahantu kiri. Uze ngihamagare haga amayinite kanjye kari gushiraga. Kandi kari kungira inama kundu ngiye kubonaga icumbi. Hajya ubundi karango bakita ngo iki? Ngo ni Mutesi. Nga kariya karaje we, gira vuba gashiramo agasipidi. Uzi ko nje ndagije siporo ga, ariko ngira ngo ubwuje ga mu kwishimisha. Ariko ga Mutesi, ariko ga iyi saha mwa uvugaga buhoro si ntabwo wariye. Ahubwo nyine hari utuntu nari musabye. Ariko ga wa mugani. Nagize umushyitsi mu rugo uremukiye. Umushyitsi? Noneho ndagukora agasiporo. Nyine byantunguye, ariko ndayikora ntabwo byakoze, niyo mpamvu nyine nambaye ndagutse. Mvaga Mutesi, nubwo nyine watinze ga, ariko njye mfite ikibazo. Ubu se mama wanje agiye kugenda, ariko ndi guhamagara guriya mugore we piriya gamwa, none ndaga ari kumva igisubizo kandi mama wanje aragenda vuba. Iyi uriya nyine si mwebwe mwamundangiye ngo turasaga, ngo ni umugore mwiza, ni umurokore kose. Kuba musa bivuze ko ujya kuba mu rugo rw'abandi? None si reba, tumaze hano icumweru conyine. Ni ukuri nda muntu wundi nigeze mbona. Abandi bose barandinyaga ngo turi abanyamahangaga. Ndago mbizi nimba bashoboraga, simbizi nimba bashoboraga no kumana icumbi. Hanyuma se yaguhaye ikihe gisubizo? Nyine ahubwo ibintu byose ndiko ndamubwira, ariko arambwira Bosco, Bosco, Bosco. Ubundi kiriya ni igiki? Ahubwo Ngo bambwiye ngo ni ikibandi, nje nzo gukundana n'ibibandi. Uza abatipe nasize iwacu gabezaga bezaga. Bosco uramuzi? Njyewe Kamariza yambwiye ko kiriya gihugu ni ikibandi, ni ikibandi, ni ikigome, ni ikiraya. Puh! Ahubwo umva nkubwira akantu, undi uriya mugore warekanye nawe. Ariko njyewe ni njerega kiriya kigore nyine, ariko ndanagikunda, ariko cyane cyane ngunda umugabo we. Njyewe naramubonye neza neza. Ahubwo bwiruka ko wikundira umugabo. Wowe nyine njereka ndakubwira, njyewe uriya mugore numva ndamukunze cyane, numva nyine nakwereka, kandi nabonye ari umumarayika. Ndahagaze ahantu isi igeze do, aritondaga, agira ku mutima mwizaga. Gusa ikintu kimbangamiraga ku uriya mugore, ni ukuri ndakubeshyaga, ni kiriya gihugu kitwa Bosiko. Buri uko ndamubwiraga ikibazo canje, arakurambwiraga Bosiko. Ariko Bosco ntabwo umuzi. Ariko Kamariza njyewe yambwiye ngo ni kibandi kiriya gihugu, ngo kibera hariya muri kazi ngo mu mugi, ngo ni kibandi kirwa kirafata amatelefone k'abantu n'amatelefone ga, ngo kiracuruzaga. Uzi ko Bosco ari we mukire w'iyi karitsiye, urabizi? Uzi ko Abantu cyambaye twese amafaranga turamukunda. 100,000, Kamariza agahita ambwiraga ngo ni ay'ubujura. 100,000 kuri yo ni nka miti y'abaguhaye, afite amafaranga. None se ga nawe uramuzi? Bosco, Bosco twariganye kera. None si ni umudogiteri? Arenze no kuba dogiteri. Yesu kereseta! Uriya afite amafaranga, afite amazu. Ubwo se ahubwo waretse nkakwigisha akantu k'ubwenge? Agakisi. Bosco aragukunda, kandi Bosco afite n'amafaranga. Kandi Ukiri nawe gukomeza kujya kurindagira uraje kuri kandi kiriya azaniye Bosco gana none. Oya, umva nkubwire. Njyewe mfite ikibazo k'icumbi. Niyo nama ari icumweru kimwe cyangwa bibiri, mama azaba yamaze neza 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 kubona ahantu wo Icyo kibazo cyakemutse gute? Tugiye kumurya amafaranga. Y'amafaranga ge. Afite amafaranga, ntugire ikibazo. Ariko njyewe nubwo urambona guca, Ndagufasha. njyewe ndago nja mpemuka, ni ukuri ndago nja mpemuka. Ntabwo waba uhe si chéri wa aragukunda. Aha ngaho curambwira vuba vuba, dore n'imvura igiye kugwa tutanyagirwa. Umva, umuhamagare, ariko umuhamagare ari muri pause, arahita kwiba. Pfa kuba abonye ari umuhamagaye No gusa. kumupipa Ahita no akwihana. kumupipa conyine ahita mbamagara. Umbabarira ikintu kimwe, utavuga nabi. Ugomba nyine kumubwira neza nk'umuntu nyine ufite ikintu Hanyuma nyine umushakaho. mbwire cumbi niryo nshaka. Aha. Uramwivugisha neza, arakubaza amakuru, ibi bimeze bite, uhita umubwira mama Njyewe yenda musabe kugenda. icumbi ambwire ngo nze tubanega. Ntabwo nawe wabyemera, wowe ugomba Hanyuma kumubwira. turakora iki? Wowe nanjye ndabikugiramo. Wumva nkubwira akantu, wajaje tukibanira, hanyuma ubundi ibindi na Bosco tukazabipanga nyuma. Nabonye ko iwanjye ari heza se, nubwo ari gato, ariko nta n'ikintu hatwaye. Wowe uzaza twibanire, hanyuma Bosco nyine tuzajya tumushakaho imibereho, tuzabipanga neza nyuma, sibyo se? Mva nkubwire ga Mutesi, nje nyine co nashakaga nyine nje ni umuntu wo kuncumbikiraga, ariko nyine ndakibaza, reka nyine mbikore nguko mbikubwiye, kubera n'ubundi nari ndakwizeye. Ariko nyine Riza no nampamagara nyine nabyumva, nzahita nigera kwa Riza nigire mu mafuresheri. Uri kuraza ukuntu uriya mugore aba y'ibiporizo. Barajyaga ibintu byizaga. Ha. Ariko reka tujende, haguruka tujende. Ariko nyine gahunda ni iyo ngiyo nyine, ngaho hagurukaga umbagurutega. Twa tuntu twawe ahubwo utatwibagirwa. Ndago Nawe twibagirwa. ngira ako kantu uba ushyizemo ko kujya kuri kiriya Hagarara hano kigore. nyine umfatega. Ukunda. Ariko nyine ga ndakundi nyine. Amafaranga.